Ni njyewe Gaperi mwana w'Ibiyanga mu Cyasenge, aho ku mashuri kuri gatigisimu hasi y'abadive, mwese mwese Abanyarwanda mbarebe kambahereza ibyiza byanjye ntunze. Sirikare mwese abari amahanga iyo mu mashyamba, muhagarare ikigabo mudatinya. Turi mu mahanga, turi mu buhungiro, abantu bose bariyo kure, Imana iratureba. Mukomeze ibanga n'icyizere, iraje dutabare n'abafite igihugu nabora bareba. Mwese mwisi barababaye barangije, nuko barataha, uwabatsindiye ntiyakwibagiwe. Haguruka ururwana udacika intege, ngewe uri kureba ndabwirirwa nkaburara, kandi nkibuka ko iyo mu mashyamba hari bene wacu bariyo rwose bahangayitse, barwanira ubumwe bw'umwana w'Umunyarwanda. Njyewe mwene se yumva na Nyirabatibuka hariya i Buyanga, nabaye umuhanzi udafite amikoro rwose murabireba, inkunga yanyu ndayikeneye, indirimbo mbahaye.